murenge wa Mukingo mudugudu wa Gasharu hano ni mu karere ka Nyanza wumvikanye inkuru y'umukobwa witwaga Mutuyimana Afisa warufite imyaka 24 ne witabye Imana bikabivugwa ko yishwe n'umugabo uwamubwiye ngo ze amubikurura amafaranga kuko umukobwa yakoraga akazi ku agent hanyuma uyu mugabo yaratuye mu gasatire ka Kigogo akaba bivugwa yuko ari wamuhitanye kuko ngo uyu mukobwa uva ubwo yagiye kwitaba uyu mugabo ngo amubikure amafaranga avuga ko ari 300 ntabwo uyu mukobwa yigeze agaruka umubyeyi w'uyu mukobwa niwe uri gutangaza ibi ngibi umwana yari uwanjye umwana yasubiye ku kazi yaje kurya asubira ku kazi yari umwenjeti asubiyeyo noneho wamwishe aramubwira ngo aza mubikuriza amafaranga 300 umwana uko yakamanutse agiyeyo ntago yigeze yongera gusoma uyu mwana wanjye yageraga gutya ntagena akamubwira afisa kingura mumaratemba ku maso y'ababyeyi baravuga ko uyu mugabo nta kindi gihano yarakwiriye uretse nawe kwicwa agapfa nkuko nawe yishe uyu mwana w'umukobwa bwanje nakubwiye ko yagombye gupfa nawe kuko yishe yamwishe urupfu rw'agashinyaguro azaza no mu ruhame akatirwe kandi nkuko amategeko abishyiganye ariko ku bushake bwanje nge nange cyifuzo cyanjye nuko nange yapfa kuko nange yanyica impano muzane hano mumuzane hano namahano mu gihugu cya Kagame ariko tubona ibintu yamukoreye ariko umuntu ntabwo ashobora kuvuga ngo azafungwa gusa nuko umukatira ubwa burundu nta munyarwanda ukwiye kwicana ariko twebwe turi kurira umuntu wacu arapfuye ndumva bamuzana hano tukamuca urutoki uno munsi ejo tukamukuramo ijisho uwo musore rero yaje akora ibintu byo gutanga indirimbo ariko ntabwo twigeze tumenya ahantu aturutse ariko nuko nyuma baje kuvuga bavuga ko aturutse Nyanza ariko mu busanzwe bakavuga yuko n'ubundi yavuyeyo yarakoze ikintu cyo kwicara nta muntu wamwije n'uwagenda apfa ariko mana ishobora byose